kurango ibuka ibintu mwankoreye turashize noneho n'ubugome bubirimo twaraguye kugenda ariko turagusaba imbabazi n'izina ry'Imana turagusaba imbabazi pe urasaba imbabazi z'iki nyine kivuge dore ntarabika uri kubyibuka wowe nta kintu uri genda byibuka pe genda yari umwe uwo muntu ikibazo cyane ntabwo uri kugusubiza turashize noneho twagukoreye ngiye kubyibuka ntabwo kubyibuka ibintu muherutse kunkorera yego cyangwa udutuma turashize noneho we wibutse ibiki nzamurongora ryari
Ndiri kukomanga. Njewe, njewe. Eh, sani wewe. Ukumvumo mvavugo ubwenge bwa munsi. Eh, mkome tayo. Kambanze nyinga kuje. Ukinyarugo. Eh? Amahoro. Ukomere cyane. Haji. Kamera. Muraho. Amashyo. Tayo. Yawoye bitarubarije gero gutumana. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Biragenda. Urebye mu buzima usanzwe nakibazo rwose. Eh. Nakibazo. Ni kawaida, ni kawaida ibisiraje iryo zenguruka ukaguzaho ikagusigwa vunagurutse. Ni tugomba kubyihanganira. Wese warumeze gute? Njewe ndashima Imana. Meze neza magaze bwuma mfunze bukwashye. None se. Kuva birabire bigiye ko meze neza. Cyane. Kibazo ubuju nunguye nakumbwira. Hmm? Je ne sais pas si tu es là. Oui. Je ne sais pas si tu es là. Ah, si tu es là, tu es là. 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 Eh, oya nabwo ari meshi cyane ariko kubazaga mbona witeguye reka umeze nk'umuntu wa depte umuntu wazigamye araburahangaye ndindu uyu ntaga ari umufundi binobe uje uje ngurira kamwe uko ndi kumwe na data uko ndi kumva namukura mu mutima oya si umwaritse nkisobanura ko nkisobanura wisobanura iki kwavuze ko motari ya premier kandi ari yatayirose nana gero umwe kubuze no kuntumatiza ibyo ntabyo nibukamba bara rwose ureke nkomeze nikurakaza uze turi yawe ndabyibuka eh wabye igende kubyibuka ahubwo tubabaye ibyo wibutse ahubwo tubabaye banza umbwire ngo nibutse umbwire ibyo wibutse habaye iki cyo gihe iki habaye iki cyo gihe iki habaye iki icyo gihe ibyo bintu wibutse bimeze bi Chibazo chibaye boss. Chibazo chibaye boss. Boss. Dambura amaguru neza kuko niyo ndi gushaka. Amaguru yarambure neza. Eh, uje kurira. Oya, nabonye ndi kuri. Je mumbindi ikintu. Waritse tukadukoza dukaza kubitekereza. Ndeke muwanze muzi. Nyine dopfo. Noneho kugira ngo mugiye koza nanjye ndajya mbazenguruka n'igiti yego saka mbire rero ibintu ariko muri kubitekereza igende kubitekereza uri kubitekereza ndi kumikurura wowe ntabwo urabikurura uzi bizakumariye iki kuri kumwe wowe ntabwo uri kubikura ngo wibuke ibintu mwankoreye wabyibutse nawe ntabwo tuzongera wabyibutse cyangwa
Je suis venu à la maison.
mumbwire jewe ikintu cyabaye ibintu nkakuriye eh nibyo ndi kumubwira uno musore urumva twara muhemukiye pe urumva n'uko kumuhemukira kandi atubwiye ntitubivuga ntago ari budukubite ntitubimubwira sibyo mumbwire ntabwo mumubwira Non, agahinda kuburyo atanatubabarira cyangwa se ngatugirira nimo uko n'uwese wabibwira wikorora mu bintu nagusabye kumbwira si harimo gukorora sobanura mbo urumva sobanura ibyo ndi gusobanura umunsi narwaye umutima umunsi nase ndwaye umutima kandi umuntu ndumvukiye kurwara umutima warwaye umutima Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Mugiye kutsobanurira amaguru ari hejuru umutwe uri hasi n'amaguru wahangana n'umuntu.
amaguru hejuru kuri imodoka mwariho amaguru hejuru amaboko noneho mugi nyine muri kumva ngo namwe ntabwo ngo ndi kubarenganya ngo ndabakoraho mbabazi bazamure zamura zamura vubavu amaguru hejuru amaboko hasi tone zamura zamura ntabwo uri kunyumva birenge cyo kuzamura zamura kuryamye ko bitsinga nazamute ko bitsinga zamura ntabwo ndi gukina namwe murebe hano mwese muri kureba iyi nkoni ko guri kimeze sibyo aya ni amaguru yanyu uyu ni umuntu noneho mugiye kumera gutyo umutwe ujye hasi amaguru hejuru muri kubibona umutwe hasi amaguru mu kirere hejuru zamura hejuru biravuba iki ibirenge mbibone hejuru wishinga umutwe ibiganza bari byushyira hasi zamura rambura ntabwo mubyibuka ibintu turi gupfa turabyibuka bimenye ngiye tuvaho bivuge bivugira wabyibutse bimbwiye nabyibutse dore ukuntu byagenze ndikubwiye kubimenya ako kanya twaje tubimenya mubwira Je ne sais pas si je suis là. Je suis là. Dutegure ibirori bikorwe dutumira imiryango n'inshuti n'abavandimwe. Mbese wagize ngo barya abahungu baba bari bakeneye byeri? Sibaze kure natubwira inama abahaji bagenzi banjye babwiye. Sawa ubwo nta kibazo bitekerezo vuba mbere y'uko ikintu mbwira ukuntu bimeze. Sawa musigare amahoro. Mba ninjiye mu nzu kamakara cyane nuko ndi kwirukanka nagiye kure. Umva ahubwo umukobwa umusuhuriza umugore wanjye. Karya gahungu kawe ngo ni imisutsure ya gafite ubukuntu kajya kasatse naje iwawe kanazi kiwure sawa turi kumwe sawa sawa nari nanjye reka ngende hari utuntu nandi gukora mu hano imbere uri mu nzu hano umukobwa azaba ari aha uyu ntari ni hano ni hano azaba ari yego yego azaba iwanjye azaba hano kuko urabona ko ari umukiza ahita amutwara ahandi hantu atari hano Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Ouais, pour tout carrière, ouais.